Umeze ute se? Meze neza. Aha hantu urahabona ute? Nature ni nziza, ariko hari abantu bari kudusakuriza. Kuki wahisemo hano hantu koko? Aha hantu rero ndahakunda, nawe ntako wanyuranye wikwita ku bantu. Nikomeze ute? Kararyoshye. Cyane. Nkwakira agafanta gakonje rero. Murakoze, chéri. Mwese umeze ute? Ndaho, nta kibazo. Ariko nawe ntugira n'amatsiko, mwabonye nje nikoreye igikapu, ntibamenye ibyo. Ahubwo se ngewe byanyobeye rwose, ubundi ibintu ntibisanzwe. Naguteguriye agakado. What? Ego, amatsiko yawe nawe ni umunsi ntaguhe. Oh. Chéri, harimo iki? Ntabwo ntakikubwira. Ndebe. Oh my God. I love you, love you, love you. Thank you, thank you. Umeze neza? Yeah, meze neza, nta kibazo. Noneho hano hantu nzajya mpa gusohokana hose, tuhatambagire hose. Umva kano kayaga kaba karimo. Zisho ndebe. Mfite amatsiko. Oya, have ego. Harimo akantu. Ako. Ntabwo akigura. Shyira hano tuganire iby'ubukwe bwacu. Umeze neza sha, wambaye neza, ubundi wampaye nk'igihumbi. 1000, chéri. Wampaye nk'igihumbi. Chéri, Niko karama. 1000 ntacyo mfite, ahubwo mfite 500. 500 ntacyo. Mfite 500, wowe usabye make. Aya niyo numvaga ahagije. Rero ubwo ngubwo 1000 ntacyo wabonye. Ubwo washakaga 1000, ntacyo. Inga, umeze neza reka. Yeah, umeze neza. Ngakumbuye. Nawe mba. Ngakumbuye. Karibu rero ku meza tuganire, umuntu yica n'icyaka. Akantu karakonje, karamanuka neza, numva rwose karakora ku nyota. Yego, niko bimeze pe. Buriya bukwe bwacu se murabubona ute? Gusa nzi ko Imana iburimo. Ababyeyi barababwiye? Cyane rwose, narababwiye kandi maze n'iminsi mbisengera. Se chéri, nawe ugiye ukamusengera ubukwe? Ubukwe ngera se ubwo nkaba nizeye iki? Ariko chéri, noneho kuri 2 nabwiye mu rugo nzakujyanayo. Kuri 2? Kuri 2 n'umunsi w'ejo. Muri weekend? Yee. Kujyanayo, kandi baratwiteguye, barambwiye ati sinzice gahunda. Ubwo rero nawe urabyumva. Ndabyemera, tuzajyana, ariko nituvayo nanjye tuzahita tujya iwacu. Umva nyine, hano hariya harimo akantu nzagenda naguteguriye nyine, tuzajyanayo, urabibonera mu rugo mbega. Se chéri, ubusanzwe katanywera? Agakise. Ahantu nzajyana saa 9 si ubwo ngubwo? Wasanga ari n'ivara, wasanga ari n'isaha. Wabwirwa Ivara? n'iki? Aya nabonye ni akenda. Oya. Ndareba, ariko ntacyo. Urarebera Chéri, mu ngaho rero mbwira iby'urwo rugendo kuko Genda ubyitegure neza, chéri, ubyitegure neza. Ndakwikundira reka, ngomba kukujyana mu rugo. Yego, ndagukunda. Yego, ni wowe wanjye, chéri. Yego. Ahantu tuzahagaruke. Sana. Ahubwo ejo. Ejo? Ejo niturangiza akazi, sibyo? Sha, nawe uransetsa, tuzajya duhora hano se? Ushaka ko duhindura se? Dukine ahandi, umenye ahantu. Rega nta n'ahantu henshi nzi, chéri. Ubundi ahantu hose nagiye niwe wahanjyanye, rega ni wowe wanjye. Ni wowe wanjye. Yego rwose. Ndabyemeye. Ntacyo. Reka nitegure, dusengere n'urugendo. Imana Kandi n'ababyeyi ubabwire, Imana izabigemo. Yego, chéri, ndababwira, nta kibazo. Ku buzima bwacu. Wa. Ese Cyorinya, Rwanje mwiza. bimeze bite? Yewe, ahubwo hari inkuru imaze iminsi numva rero buriya. Kagira inkuru nawe, ndabizi ntabwo ujya ubura Ego, wowe uyu mudugudu aya bantu wubamo. Ntabwo ujya ubura udukuru rwose. Ni ukuri pe. Mbese hari ibintu byanguye mu matwi. Wa muhungu wacu siko numvishe hari ukuntu ngo agiye kubigenza. Wata. We ntabwo arabikubwira. Ntabwo ari abimbwira. Iyo ni ibanga ry'ababyeyi. Abana n'ababyeyi babo se ko baba baziranye, banakundana kubera ndabibona. Nyine iyo twihereye buriya hari turabwira buriya atabasha kukubwira, ariko rero nanakuranga ryarese. Nanakurangaranye burya twamaze kugenda bagira bakuzanira akantu ko kugushozaho. N'icyo gukunda. Reka nkuzanire. Ureba se ahubwo. Ka gashira twagize nibagiwe ko kakirimo, ukuntu karyoshye, akira nawe wowe wumve. Uzava ko kararyoshye, ko unyweyeho nawe bwaweho numve. Oya, ni ukuri rwose, nsoma wumve bimeze neza. Niko. Nuzi ko ariya masaka yacu duheruka gusarura. Cyorinya, umva narakwitomboye rwose. Ariko nawe si ukuntu ntakageza rwose. Narakwitomboye, ni weho wanjye. Aha yewe, ni ukuri nawe urukundo umpa rwose, Mana simbizi pe. Ariko uzi ko iyi nyengo nyeruka kera uriya mwana wacu akiri mutoya. Ndetse ako nayo mbashigishira cyangwa ndashyiraga igihe ntabwo kari kameze nk'aka ngaka. Ushobora kuba nawiteguye umuhungu wawe sha. Byashoboka buriya nabyo. Aka kantu ni sawa. Kanange nongere mvuge. Kanyenyereho wumva aho bigana. Bimeze neza rero. Aho ubundi se uriya muhungu, wa mukobwa se waba waramumenyera? Ma, Sindamenya. mama, uzigende yaje. Wiki? Yaje. Ariko Yaje se? Yaje hano ku muryango. Mubwira ati ni karibu. Mubwira ngo ni karibu. Yewe, ninjira usuhuze. Ni karibu sha. Ni karibu wana. Ni karibu. Ego Mana yanjye. Mama. Uraho. Mama. Yewe, muri kurya iki? Yewe we. Ni karibu. Papa we rwose yabaye umuzungu. Daddy. Daddy. Muraho sha. Muraho. Komera komera. Komera cyane. Yego. Ramba ramba sha. Yego. Abanyakigali baraguheranye neza neza. Eh? Baramperanye ariko nari mbafitiye urukumbuzi nanjye. Ya. Ntabwo Aho wicaye. Ntabwo ndi jyenyine. Hari undi mwazanye se? Ese Yasigaye se ko mutamubwiye ngo nawe yinjire? Abafite amasoni, ariko kanyaruke muzane nawe mwicarane uko mwari mwicaye. Nanjye mfite uwanjye. Muzantera Byose. amashyari. Chérie, karibu. Mama, none Oh, wow. Niko. suza ababyeyi. Muraho. Rambwa. Muraho neza. Amahoro. Murakomeye. Turaho. Yego sha. Turashima Imana. Amina. Kandi mushyike aho ngaho mwicare. Murakoze. Nimwicare mu. Fiye yakuzaniye icyo kunywa se musaza wawe tumwakire. Nawe yandangaranye. Yakugumye iruhande ariko amaze iminsi atakubona. Nanjye nari mukumbuye ariko. Aha. Kera ngaheruka ari akana, none karakuze. Yewe mama, mumeze mute se? Turaho, tumeze neza. Sha, turaho n'akazuba karinganiye. Hano tuba twifitiye akantu k'intarwa rero. Mbe Tuba ntabwo tujya dusoma agashira. Daddy, ntabwo njyewe ino ji nayo muyiheshe, njyewe munyihere kuri ako. Yego sha. Reka nkundi nakubwiye neza ko uzaba ikigabo. Ntabwo njye Agatobe ntabwo gashaka se? Ntabwo agatobe njye naka. Reka Fiye akimwe yasangiye na Akira mwana, ariko uri kumwicisha isa. Mumuhereze. Yabuze se wa mugani i Kigali ko muhora munywa iyo mitobe, akantu nk'ako ko muragaheruka. Kano kaba kenze neza. Muryoherwe. Murakoze. Be urazi ukuntu kameze. Baye nka Ah, byemve. Karame. Nuko nyine urabona twibereyemo hano. Icyaro cyacu ariko turakimenyereye. Twebwe ntabwo tubayeho nk'abanyakigali, twinywera imbuto y'umwami. Nibyo. Shaka sha shaka. Mama, ni wowe wakenze. Undi ninde wategurira umusaza se sha? Niwe da. Mama, daddy. Ndakumva muhungu wanjye. Muribuka cya gihe nza hano rero mbabwira ko nzabazanira umushyitsi. Umushyitsi namuzanye. Nguyu uwo tugiye gutangira mu rugendo. Nanze kubikora ntabibabwiye, kuko n'igihe n'ibizakenerwa nimwe bizaturukaho. Niyo mpamvu nanjye nafashe umwanya namubwira ati ngwino tujye kureba ababyeyi. Nguyu rero chéri, nguyu. Okay. Bo turamwishimiye. Hanyuma se sha, Karame. uwo mukobwa ndabona ko ari umukobwa, ariko ntabwo mumbwiye neza. Yitwa nde? Ni uwo kuwuhe? Se wowe ntabwo uzi no kuvuga shahu izina ry'umukunzi wawe? Hari amagambo abantu bakuru bajya bavuga ngo simumvuga nzamuvumba, ariko daddy nawe uransetsa. Ariko nibyo, ni byiza. Wacaguye neza. Ndatekereza ko wenda wagiye uhura n'abakobwa benshi kandi batandukanye, uhitamo uwo nguwo. Turaberanye. Impamvu yatumye umukunda. Kandi nawe ndabona rwose muri mu rugero rumwe, njye nabashimye. Mama, urabivuga iki? Egera hino mubwire. Twese ugenda se. Bararakara ashaka kukubwira yewe. Ndaje be, ukawibwira muzehe ndaje, sibyo? Ariko se mwana wanjye, ubone ko wajya ngisha inama, biriya bintu wabitekereje ute? Wabitekereje ute? Ibihe? Uriya mukobwa umuzanye none ubu kugira gute? Kugira ngo nzarongore umugore se ntazanye mu rugo? Nakubwiye ngo ugomba kuba ufite imico runaka tugomba kugendera nk'umuryango wacu, afite imyitwarire myiza tumuzi natwe nk'umuryango. None uriya ni uwo watoraguye mu kabari, ni uwo mwahuriye muri bumu, ni uwo watoraguye mu kimoteri, uriya mukobwa umukuye hehe? None se mama, hari ubwo mwigeze mumanika orere y'imico mushaka umukobwa nzazana? Uriya wenda Uriya mukobwa arakijijwe. Uriya mukobwa simushaka. Akunda agakiza. Simushaka, simushaka, nagazajire mukasana. Ndabivuze ngewe Mukamana mwene, ntabwo mushaka ngambere mukasana ngewe. Mama, jye ntumbangamire. Yari yaje Ihereza Bienvenue ni Ibyo waje. Se ni wowe? Ariko mubwirwa n'iki ko Abe no naje? kumpamagara. Uranyaga. Cyaga nari ngukumbuye. Wembe, ikibuze ko utampamagara. Amahoro. None se, nganyatuzanira umukobwa mwiza. Namuzanye nyine, twari tuje kubasura ariko ntabwo dutinda. Twamugize ibanga, usikomba kuri WhatsApp, abe no kunshyiraho agafoto. Njye ntabwo. Ujya uri guhaguruka se? Umukecuru umusizere se sha. Sinzi ibyo arimo mu gikoni. Tahishe arampamagaye ku kazi. Ese mwese mugenda. Namwe rwose karabangije. Ubundi ni iki bakubwiye ko ndi mwese urakura? Papa. Karame. Buriya rero turagiye, ariko nzashaka umwanya nongere ngaruke nze tuvugane. Mbese sha Byemve. Icara sha utubwire uwo mushyitsi wawe. Reka ntabwo ugeze umumbwira. Yego. Ngira ngo yakubwiye amazina ye. Dore nyogosenge yaje. None se tugenda gutyo gusa. Naho umukecuru aho turahugiyemo uko ntabwo bisobanuye ko Natubwire da. Mama, hari utuntu ntahugiyemo. Shangazi niwe utari uhari rero, ndumva nagerageje papa kubicamo muri makeya, ariko icyo tutavuganye sinigeze mubwira amazina y'umugeni wanjye ya chéri. Reka nawe muhe ijambo, rega nawe ni mukuru arivugira pe. Ni karibu iwacu. Papa, nitwa Mico Myiza Fiona. Witwa Mico Myiza Fiona? Oh, ubwo sha uzamubere w'imico myiza rero, uzajya umwubaha, umenye ko ari umugabo, ni umugabo rega ubu ngubu. Hanyuma nawe wamwiyumviye. Ngewe none amaso rwose nkaragenda akabura, urabona ari mwiza. Ni mwiza cyane. Nsanga urabivuga turabizi. Mana yanjye! Ni mwiza rwose, ubona ko byegereye. Yego shanga, urakoze. Maze rero iyi nzira niba yoroshye y'urukundo, mwana wanjye rwose njye nayamanitse. Wemeye? Nayemeye. Yemve. Karame. Ni ukuri pe, turabyishimiye cyane, kandi urabona ko na nyogosenge yishimiye. Na mukecuru nawe buriya hari utuntu aba ahugiyemo, ariko buriya nawe araza kubimbwira neza ukuntu yishimye cyane rwose. Nawe byamunejeje shanga. Rero wowe no kugenda ukenga umutobe mwiza n'amasaka meza nk'ayo numva dada ari kunywa, ubundi nkazaza tugatarama, nanjye nkava mu cyiciro cy'abasore. Mba ahubwo wari waratinze, nari maze kwibuka si mwisengereza wanjye niki cyabaye koko, ariko noneho mbonye ko Imana iri mu kazi. Imana irakora, Imana irakora, yampaye umugore tuberanye. Oya byo biragaragara neza cyane rwose. Yego papa. Ewa, njye nagushima mwana wanjye. Yego, murakoze. Komera rwose ku rugejuru. Shanganse. Kandi ndagushyigikiye. Mpora mu bisage se nitaye. Ariko si ubu koko ese mugiye Mwana wanjye arasenge naho. Ariko rero ujya kuza kunsura buri kwezi n'ubundi, cyakora cyo muri mu mezi 3. Nzajya mbasura. Nyine tugiye ku Kagame, sibyo? Eh, chérie. Uzajya upfuye. Ni shangazi wanjye. Reka rero tunyaruke, banampamagaye ku kazi. Bo. Ntacyo nyine, ariko kwa kwezi uzaza usubize. Nzaza. Y'urugendo rwiza. Kandi ndishimye. Mico myiza. Kandi n'uwo mukobwa uzamunzanira. Komera cyane. Nzamukuzanira. Usurize nawe ababyeyi. Yego. Ahatitahe ni ubusa, tuzaza kukureba tuganire. Duherekeze we. Mbese noneho wabonetse tuvugane, dore nicyo cyatumye ndara. Ndumva hano nta ma stress menshi mfite, twavugana. Urambwira ngo hari umukobwa wahitiyemo umuhungu wawe. Mu by'ukuri vision turimo, umukobwa cyangwa umusore yihitiramo uwo bazabana. Nongeye mubisobanura. Oya, umva, twarahindutse, twavuye muri bimwe bya kera by'ubwami. Umubyeyi, nkuko uba warareze umwana wawe, niwe uzi imico ye, niwe ugomba kumuhitiramo umukobwa mwiza agomba kubana. Ese wamuhitiramo uwo ukunda, uwo akunda? None agira ngo azagende atoraguze muri ba bandi b'i Kigali birirwa bizunguza, aribo azanzanira, n'ubundi usanga urugo rwanyu rumaze kabiri. Kubaka ni amahirwe, ariko iyo yihitiyemo ntabwo agushyiraho icyaha cyo kuvuga ngo kugira ngo umugore ananire ni uko mama yamuhisemo. Ubwo nawe ushaka kumushyira nka nyirasenge rero, ngo yango namuhitiyemo. Ese wamuhitiyemo ubundi ni uwuhe? Hari umukobwa mwiza wahariya kwa Kamana, ni umukobwa w'imico myiza, yakuze mureba. Umukobwa wawe, Aritonda. umukobwa nawe Azi nyine. gukora, mbese ni wajya ni nka marayika, araremwe pe. Sindabona uwo mukobwa, ariko njye nahisemo uriya niwe mukobwa. Ubundi waramwitegereje cyangwa hari ikintu umupfa ko mbizi ko utajya kugira iyo défaut? Aya rwose uriya nta makazana muri muriya, ahubwo reka nzane, naramubwiye ngo wari uzi ko Bienvenue mukanya agiye kugaruka. Nyine ubwo niyo mpamvu naraye mvuga nti tuzabisubiremo, ibi bintu birangire. Ah, ndaje mukwereka, ahubwo ndaje mukwereke. Si uwo mukobwa. Reka Ngeze nze hano kandi rero. kumuhamagara, uraje umubone. Amakuru? Kanicare hano nanjye mwegere. Ngera nyine. Umeze mutese? Na mama wawe yandakaye. Warakaye? Twatumye numva ngora n'umutwe. Mwapfuye iki se? Afite umukobwa ngo yakunze, ndi kumubaza se we waramukunze cyangwa urashura? Ubwo mama agiye gukora ubukwe se? Yakunze umukobwa. Ngo nawe yakwitiye inkuru nayo uzi. Nagende nagumane umukobwa we. Yarabimbwiye burya nagusangaga hano. Yari amaze kunkubitira imfundo hariya mu gikari, nazamutse umujinya wanyishe ambwira ngo sinahisemo ngo nitoragure ngo ikiraya ngo gikora ngo mu kabari. Ubwo uriya nta kintu bapfa kindi kirahari. Ese koko Ariko ibyo ni akazi kiwe. None se shanga urazi ko atwite? Ese ubwo nakwanga umukobwa? Nta mpamvu nshaka ko ubukwe bwihuta. Ahubwo bwihute ku mugani mama uzi ikintu turamukorera. Dore musaza wanjye arabyumva, mama wanjye aguma muhendahende. Ntabwo nshaka ko umwana azandagara kuko n'abana b'imfubyi baba bababaje. Ni bibi kandi ndabyanga pe, ndabyanga. Niyo mpamvu Ese noneho umukuye? Yari hano mu gikari. Wahageze se? Nahageze mama. Uraho. Ameza. Komera cyane. Karibu iwacu. Mwicare nawe. Babisoze bya mbere. Shanga, aho twakomeye kugira ikiganiro rero. Rehema shanga, na mama yicara aha ngaha. Byembe yicara neza umukobwa ngo utere umugongo. Oya, cyane ari kwicaramo hano ariko nkajyamo hagati ya. Hagati yande nande se ubwo ngo? Ya, nkajyamo hano ukicara hano. Nundi egera bano bashyitsi. Egera bano bashyitsi. Mama. Mbese muvandi, ni wowe umukobwa wanyuraga? Umukobwa usuzugura gutya? Uyu mukobwa se? Wigeze ubona ndamutsa? Ni ntabwo yabikora. Ni umunyamutima mwiza, aritonda. Byembe. Uyu ni wo mutima wandatiye. Ntabwo twavuganye, ntubizi se? Umukobwa. Umukobwa nagushimiye rero. Ni umukobwa mwiza pe. N'uyu? N'uwo. Uzi akazina ke se? Yewe. Yitwa Scovia. Aha, witwa nde mukobwa? Yego rwose. Mama, uzi gucagura. Cyakoza inama nakugira. Shangazi rero nawe mama. Urabibona ko mama yishakiye umukobwa. Ariko jye inama nakugira. Mutware abe mukeba wa dadi. Ubwo se ari njyewe nawe ukwiye kugira indi nama ni? Njyewe mukobwa ntawe nshaka rwose. Ntawe nshaka. Ariko nawe arivugira reka twumve wenda ko n'urwo rukundo rugira. Siko? Ne. Njye nakubonaga cyane. Ni ukuri nkabona ni wowe mbere nzakubaha ndagukunda cyane ku buryo numva ntanakureka. Mbabara rwose ndakwinginze de. Ndakora. Gusa kuko ko wampaye basi mpa amahirwe. Yakuba amahirwe. Mama se wamwigishije imico? Se we ari umunyamico myiza. Ni umunyamico myiza ngaho reba nawe. Mufasha umukozi ukora mu rugo, ukora mu rugo rwacu mugiye kumushyingira umuhungu wanyu. Mama muzamwirokorere. Ariko abana b'iyi minsi mvana ari nakubwiye ihangane. Noneho ikindi kibazo. Ubu gukora mwanze. Umva se uzi ko uriya mukobwa yatuzaniye aratwite. Ubwo se abana b'iyi minsi ibyo ngibyo batangiye ni ibiki noneho? Oya byemere njye narashimye. None se uruko namushyingira nyine umukozi wacu utuvugisha ukuri. Nawe bwese muri kimwe. Scovia mukobwa wanjye. Humura byembe ntabwo bitika mu rugo. Nzabikugiramo. Bizatse muzihe nzira ucya mbere sinsa neza. Oya. Umugani dore nambaye n'inguti. Si imyenda se? Imyenda nzayikugurira gusiga amavuta nawe uki. Si biriya baracisha ngo nabo mu mujyi. Nawe ndaje musirimuri azagukunda. Nukuri ngiye byembere ndamukunda cyane. Nzabikugira. Ubuze sinanabaho rwose. Nzabikugiramo humura nta kibazo. Ndihorere. Ni umwana wanjye ndamutegeka ntabwo yitegeka. Mama koko urabizemera. Bizakunda mwana wawe. Akankunda. Agukunde. Nukuri nzamwubaha mfa sinzi ukuntu. Ndabizera uri umunyamico myiza kandi ikinyabupfura uragisanga ntabwo ari byo ugiye kwiga. Ntabwo ubona Nawe n'izuba uko rimeze. Izuba nyine rirakaze. Ariko Hasi ntabwo umeze ko ari iwabo byembe. Ehe, se kujya ni hano. Eh, ni hano. Ndabona hanakinguye. Reka twinjire. Iyi mama se arahari? Ese ndende niko mutagarukanye hano. Ndende bari mu kazi. Cyane karibu mama ari kwishimira kukubona. Natwe twari turi mu kazi nuko tugororoka tumere hano tumusuhuze. Muragenda n'iki? Kuko nagisubiza. Yemere ntawe uhari mwamuje kureba. Ya, niwe twari tuje kureba dusuhuze. Abo ni abashuti banjye dukorana ku kazi. Eh, karibu. Uraho. Uraho. Ni byiza. Twari tuje kureba rero ari buzaniye n'iyi mpano. Impano? Ngo impano? Ariko mukamana natwe. Mama uhita Iki? Ikivana induru inyuma njyewe umukobwa w'abasinga ngiye iki nacyambara. Murabona atari keza? Aka niko nari nagurutse none. Byandi byawe mukobwa w'abasinga narayihaye. Kuki? Narihaye ntabwo ibyo bintu ikintu ntabwo nacyambara ntabwo nacyambara pe. Wenda ndagiha umukozi akacyambara akajya ajya mu murima agahinga cyangwa nkagiha uje gufunguza nakimuha nawe akacyambara ariko ngewe umukobwa w'abasinga ntabwo nacyambara. Niyo mpano nari naguteguriye nyamara kandi nyine nari nayiteguranye urukundo. Ibi wagize neza nawe uzagende ukidodeshezemo ikanzu cyangwa uzagane n'abashuti bawe mukambarane ariko wihangane rwose na byemere ntawe uhari. Ujya ureba amafaranga agutaho ariko warebye amafaranga agutaho yose ubona ngewe mukobwa wasinge icyo ari cyo nakwambara. Reba iyo myenda wambaye ifite agaciro kangana iki, iyo nkweto wambaye ayo yose ni amafaranga ya Bienvenue, ni imitsi ya Bienvenue iri kumurya none wajya kumitamo impanuka iyimvana induru inyuma igena yambara. Ihangane ihangane rwose wihangane na Bienvenue ntawe Basi uhari. umbabarire nyine nibwo bushobozi nari mfite. Nabyumvise Nari ariko nagateguye rwose. nk'umwana utegurira umubyeyi kuko niyo mpamvu agaciro nyine nta kundi nabigira. Mwihangane. Mama rero bye. Urugendo rwiza. Yitwa da. Nyine ntabwo yoroshye. Yesu we biraba. Ntabwo yoroshye ariko nyine nta kundi byagenda. Wari wadusuye. Iyo twari tunyuze hariya kugira ngo tubasuhuze. Ni iby'akanya gato. Nta kundi byagenda. Ndumva nameze neza reka dutahe. Mpamvu utaha ariko nyine mu rukundo urabizi ko bigorana. Ntabwo bipfa kwemera. Aho ubaye. None se nshuti buriya Yesu we buriya nyoko bwo muzashobokana. Ahita guca Mwiriwe. usuzugurire mu maso y'abantu. Niko. Mwiriwe. Mwiriwe. Yego. Sheri se mumugize muti pe. Oya, nta kibazo. Ndanoza. Aramutse hano ubu mbasuhuze ngize umwenda wawe uri mu rugo. Yego. Abantu bashyitsi se bene wabo. Yatugeze aho ngaho akatwereka kwa mukecuru. Utari wambwiye se Turakorana. sheri murakorana. Iyo mbimenya nkumva ko wakoreye hafi ntuze kureba mama. Twari guserera sheri. Nyine naje ntacyo yanatwakiriye neza. Yego. Mama yabafashe neza. Ufite umukecuru mwiza ndabigushimiye. Cyaye. Nyine Imana izamuhe ijuru. mwakoze kundebera ababyeyi sheri. Nanjye nje mu rugo. Muri gahunda y'ubukwe niyo mpamvu nanjye ndi gusiragira hano mu rugo. Ndi Kwihuta rero, ngiye mu rugo kureba mama na daddy, dusubiraneyo. Muri kwihuta abashuti, mu gihe cy'ubukwe uzabanzanire mbarebe. Murakoze. Tuzaba turi kumwe. Bye. Sabe, ndakunda. Nanjye ndagukunda. Murakoze rero. Nabatumyeho kugira ngo tuganire. Murabizi ko mfite umuhungu wanjye witwa Bienvenu. Bienvenu rero amaze gukura. Ejo bundi yaje ahangaha ambwira ko afite umuntu bakundana kandi bari no gutegura ubukwe. Muri urwo rwego rero niyo mpamvu nabatumyeho ngo muze tuganire, tubone uko dushyingira umwana wacu. Twagize amahirwe tubona murumuna wanjye ntakunze kuba ari n'aha ngaha, ariko ubu yabonetse na shangazi we, ubwo ni mushiki wanjye, mwese murabizi. Ndagira ngo rero tuganire kuri ibyo bintu, tumukorere ubukwe kandi bwiza bushimishije. Nabera. Bigenze bite? Mukazi wanjye se bigenze bite noneho? N'umunsi wari uw'ibyishimo kuko utange gahunda nzima n'ibiki? None se grand frère, ibintu wabikoze utabyemeranyije n'umudamu? Oya, twabyemeranye, ahubwo ntabwo ni ikintu kiri kumuriza gutya ko cyuriye. Oya, kuko ntabwo muzataha, ntabwo muzataha. Kubera iki se? Kubera iki ubukwe butazataha bw'umuhungu wanjye? Oya, uriya mukobwa ntabwo mushaka muri uru rugo, ntabwo mwirengagije ibintu uriya mugabo ibintu yankoreye. Tubwire ikintu rero muri gupfa n'uriya mwana. Umva. Ariko ubwo nawe urabyibagiwe koko. Ibintu bigaruye ute, ibintu bya kera byashize, imyaka 35 ishize? Ariko wibagiwe ukuntu Doviko yamenyeye ku rusengero, nkirirwa mutegereje inama. Ariko imyaka ishize ni myinshi. Nta by'abagore koko, ntabwo ibintu twabiganiriye. Ibyo mubivemo rwose. Ma Bienvenu, umva, umva buriya rero. None se Cyurinya, yewe naragukunze, ndagutwara, tubyana Bienvenu, tubyana bashiki be. Ntabizi. Aka kanya urukundo nagukunze, ntabwo wowe wigeze ufata umwanya ngo nankunde byibura, ku buryo uguma guheranwa n'urukundo rwa mbere. Njye nari nzi ko byanamuvuyemo mu gihe gishize. Igisebo yambaye kuri uyu musozi na n'ubu. None ko nagukijije ikimwaro, kuko utabasha kubyumva se? Niba ukuntu byemeye nawe ashobora guhaguruka tugiye kuzana Oya. umugera akamwara. Oya, genda. Ntabwo Nawe cyane. nabyemera, ntabwo mushaka uriya mukazana muri runo rugo. Bienvenu ni umwana wanjye, nawe ni umwana wawe. Ariko muramukazira. Ntabwo mushaka uriya Niba mukazana. utabyibuka, kujya reka abana bibanire pe. Nari nzi ko icyo kintu twanakivuzeho. Ndumva ubu mbuze icyo mvuga n'icyo ndeka kabisa. Ntabwo byoroshye. Ndumva bincana. Ariko se uriya mukobwa mbona Bienvenu. Uriya mukobwa ni mwiza, kandi buriya Bienvenu yari yamuteguye neza uriya mwana, urabona ko beranye na Bienvenu cyane. Rero Bienvenu ni uwase. Si umwe nabonye uriya mafoto wazanye? Uriya mukobwa tujya tuganira kuri WhatsApp, ni umwe witwa ngo ni Mico Myiza. Imico myiza, ni imico myiza uriya Uriya mukobwa. mukobwa. Aritonda. Muramwangira iki? Yewe, uriya mukobwa simushaka rwose, simushaka. Wiki? Simushaka, simukunda rwose, njyewe uriya mukobwa simushaka. Icyemezo cyafashwe, ugomba kuba Ugomba ibijyanye n'ibijyanye. Umwanzuro. Mbanje kumusaba imbabazi. Mama, wakoze kubana nanjye, gusa nta kindi cyari cyaranzanye muri uru rugo. Naraje narakunze Bienvenu cyane. Yamaye oh kitubari bawe. Nawe yamuretse kunseka nkavuga. Nawe utaseka, ubwo se uriya muhungu koko urana yagushobora? Ndabona ko wenda asa nkaho ankunda, mumbabarire. Ihangane. Gusa Bienvenu ndamukunda. Ahubwo utatwicira ubukwe, madamu. Ahubwo ubwo Ntabwo wamenye ko itariki ari. Ndi madamu, aho nakuriye ntabwo nigeze nambara utuntu tugufi, ni ukuri urabibona ko namubera ahagaze gusa, ntabwo ndi umuntu, ntabwo ndi Aya, ahubwo mbanze nanatwite, ibyo se ni ibiki? Ahubwo uranyumvira Aba muranyumvira. ni abica. Mukazana yaremewe. Mwarakoze kunyakira. Igendere. Gendere pe. Oya, ugendere, nta Ariko nyine niba ngombwa Bienvenu akanyinire muze. Ahubwo sinari no kugutwerera nta nubwo nari kuza. Ugendere, ugendere, ugendere. Ugendere. Ngo niba n'ibyo wamuhaye ntabwo byamufata. Mumeze mute se? Cyurinya utari wambwiye ko umwana yaje. Daddy. Bahageze urabona wihengetse naravuze ngo reka neza. Kamenetse kujya gukangura kandi wowe ukimara gufata agatotsi. Nyine kare kanyibye. Mumeze mute se? Turaho nyine. Mami yarampamagaye ejo bundi arambwira ngo aradushaka na sheri kandi rwose n'ubukwe buri hafi. Ubukwe buri hafi urabona twari twateguye kuri 26. Oya wivunika nanjye kuko ndashaka gusubira ku kazi. Twaganiriye hamwe rero n'umukecuru wanyu. Turaganira rwose igihe kirekire. Urabona ibyari byabaye byanteye agahinda gukomeza kugenda muganiriza ariko aza kunyemerera ababwira ko ashaka no kubasaba imbabazi kandi mwihangane mumutege amatwi. Wiyumve mwikaze mu muryango wacu. Ndagira dusiga amateka. Yego. Narakubabaje mwana wanjye ariko nkwifuriza ko ibyangombwa byawe nawe byazakubaho. Mama wavuye ku izima se? No kuri pe nagaruye umutima. Wiyumve mwikaze mu muryango wacu. Kuri pe. Shere wambabariye mama. Ikaze mu muryango wacu turakwishimiye. Murakoze cyane. Yewe mwana wa murakoze. Imana y'umugisha. Twese nk'abitsamuye twe guheranwa n'amateka twomorana ibikomere dutanga imbabazi.